uramutse ubonye umuntu wambaye costume nziza ihenze ariko atakarabye, ntabwo watinda kubona ko ibyo bintu bitajyanye kandi bidakwiye. Ibi birasa neza neza no kubona imodoka nziza kandi ihenze ariko yashyizweho za filme z'udusashe twirabura, zazindi polisi zagukuzaho ku muhanda. Nyamara nzi abantu hano mu Rwanda ushyira imodoka yawe bakaguha filme za original zitari ziriya z'udusashe bomeka ku kirahuri cy'imodoka zikagishongeraho zikacyangiza kandi zigahindura umwimerere wacyo. Oya, ni filme za original zidakoze mu dusashe, uyishyira ku kirahuri cyangwa se ukayikuraho mu masegonda make cyane ukayisubizaho bishatse. Ushobora kuyikuraho ukayisukura ukayisubizaho. Ntabwo zikora ku kirahure kubera ko zifite rukuruzi ifata ku muzenguruko w'ikirahuri cy'imodoka. Ni filme za VIP zikorwa n'uruganda rw'Abarusiya Trokoti, ruhagarariwe muri Afrika na Trokoti Africa Limited ikorera hano mu Rwanda. Izi filme z'imodoka bakora zirinda 83% by'imirasire y'izuba yangiza uruhu rw'umuntu. Nta vumbi na rike ryakwinjira mu modoka yawe nubwo wamanura ikirahuri, zituma uri hanze y'imodoka atarebamo imbere. Ushobora kumanura ikirahuri ariko iyo filme ikagumaho, ariko cyane cyane ntabwo zihindura umwimerere w'ikirahuri cy'imodoka. Mu yandi magambo, ntabwo zinyuranije n'amategeko y'umuhanda. Izi filme zishyirwa ku modoka zakozwe kuva mu 2015 kuzamura. Hamagara 0788 88 53 68, uduhe komande tuzikuzanira huri. Isi ni ishuri, mwarimu akaba ubuzima, aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe no ku mwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo, mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ikizamini kikaza nyuma. Kuba rero utaratsinze ikizamini cyangwa mwarimu usanzwe ntibivuze ko uzatsindwa ikizamini cyangwa mwarimu ubuzima, cyane ko ikizamini cyangwa mwarimu usanzwe ni isuzuma ryo kuko byakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubugenge. Impamvu hari abantu babaga ba mbere mu ishuri risanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima, bikaba byaramucanze byaramunaniye, hakaba abandi babaga ba nyuma, bamwe bakanacikiriza amashuri, bamwe ntibayakandagiyemo, ariko mu ishuri ry'isi barabishoboye bakoresha abandi babaga ba mbere. Tekereza kwiza amasomo menshi umwarimu w'ubuzima yatabarutse mugiranye n'inzu y'ibitabihiye, nibyo bakubwira ngo umusaza cyangwa se umukecuru utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye. Amwe muri ayo masomo rero iyo mbazanira muri aka kanya twahari isomo ry'umunsi. Isomo ry'uyu munsi rirashimangira ibyo maze kuvuga rwose. Igihe kimwe umusore utarize ko kano mu kazi rikane, igihe kimwe umusore utarasomye yagiye gusaba akazi, ahakomanze hose bakamubwira bati hoya, ahakomanze hose bati hoya, ntabwo tukubonamo amazi yo kunywa. Hari igihe abantu baba batakubonamo amazi yo kunywa rwose, ahantu hose ukoze ugasanga ntabwo bakwishimiye, naho ugerageje gupfunda imitwe ukabona biranze, aho komanze hose bakubwira bati hoya, ntabwo bakubonamo amazi yo kunywa. Kubera ko burya amazi mu mazi yose abaho, amazi yo kunywa hari ukuntu aba afitemo agaciro cyane ugereranyije n'andi mazi yose asanzwe. Hari igihe rero ujya ahantu ntibakubonemo amazi yo kunywa, ukajya bakubonamo amazi yo gukoropesha, amazi yo koza ibyombo, amazi yo kuhira indabo, ibintu nk'ibyo ntibakubonemo amazi yo kunywa. Icyo gihe rero bahora bakubwira hoya, nka nyuma y'icyumweru azenguruka abwirwa oya, icyo gihe azengurukaga umujyi ashakisha akazi, yaje gusona ku gipangu cy'umugore w'umupfakazi ariko wari umukire. Umugore yarakinguye asangana umusore ukiri muto uri gusaba akazi akariko kose. Umudamu yamugira impuhwe aramubwira ati ngwino ujye ukora amasuku ya hano, aha hanze rwose amasuku yaho niyakureba, unanyongereze ziriya modoka zanjye, ubundi ucunge umutekano w'iyi nzu. Ku munsi wa mbere umusore yitwaye neza, yumvaga rwose akazi kanamworoheye ugereranyije n'ubuzima bwo yarabayemo. Aho ngaho kuri we rwose hari nka paradizo, nyiri ibyago imbwa ziramwonera. Umugore yari afite undi mukozi witaga ku masuku y'imbere mu nzu ndetse ashinzwe gutunganya ububiko bw'ibitabo no kumenya ibitabo nyirabuja yakundaga gusoma akabimutegurira. Uwo mukozi rero igihe cyarageze abona kandi kazi biba ngombwa ko asezera uwo mugore. Mu gushaka uwamusimbura ahamagaye wa musore witaga ku masuku yo hanze ngo amwongerere inshingano zirimo no kwita ku masuku yo mu nzu ndetse akita no ku bubiko bw'ibitabo. Birumvikana byari amahirwe kubera ko umushahara wari ugiye kwiyongera.
nyamusore ibindi byose yarabyemeye ariko agira ikibazo kijyanye n'ububiko bw'ibitabo kubera ko atarazi gusoma no kwandika yari kwita ku bitabo gute atazi gusoma no kwandika ngo ategure ibigomba gusomwa iby'umugore akunda yabibwiye nyirabushati rwose mumbabarire ibindi byose nabikora ariko iby'ibitabo byose sinabishobora sinzi gusoma no kwandika namenya mbishyira hese namenya mbitondeka gute nyirabuja kibyumva n'uburakari bwinshi ati ugize ngo iki ntabwo uzi gusoma no kwandika uzabaze sinjya nkoresha abakozi b'ingandagira bitabo yahise amuterera amafaranga 1000 cyonyine ati mbare gatatu wansohokeye mu nzu akazi umusore agatakaza gutyo n'igihumbi cye yasohotse mu rupanga arira yegeye imbere ahora n'umugore wacuruzaga voka amubaza ikimurizi umusore nawe amutekereza inkuru ye ukuntu igenze uwo mugore amugirira impuhwe arangije amugira inama yo gukoresha icyo gihumbi arangura voka nkeya agatangira kuzizunguza nk'uko uwo mugore yazizunguzaga umusore yumvise arimo ingingo n'ubundi ntandi mahitamo yari afite yabigerageje nk'icyumweru abona bitangiye kugenda nyuma y'ukwezi yarasigaye arangura voka zuzuye ibitebo bibiri nyuma y'umwaka yari afite iduka ry'imbuto zitandukanye zitari voka gusa nyuma y'imyaka ibiri yari afite supermarket nyuma y'imyaka itanu yaramaze kugira supermarket zirenga eshatu nyuma y'imyaka icumi yari umuntu wa mbere mu gace ufite ibikorwa bikomeye by'ubucuruzi nyuma y'imyaka 20 yari umuherwe abikesheje kutamenya gusoma no kwandika umunsi umwe yasabye abacuruzi guhatanira kugemura ibicuruzwa muri supermarket ize hitabira benshi cyane ariko umugore umwe muri bo abari utsindira iryo soko ubwo umugore wari atsindira iryo soko yari yicaranye n'uwari muhaye bagiye gusinya amasezerano uwo mugore yatunguwe n'uko nyiri gutanga isoko atari usinya ugahamagara umwana we ngo amusinyire mu kimboke wibuke hari hashize imyaka 20 uwo mugore yabajije uwo mugabo impamvu atari usinya mubwira ko atabishobora kubera ko atabasha gusoma no kwandika bityo umwana we ari wimukorera kandi kwiki atari ikibazo kubera ko afata kutabimenya nk'amahirwe akomeye kubera ko ibyo yagezeho byose abikesha kutamenya gusoma no kwandika umugore yaguye mu kantu ati ibyo wagezeho byose ubikesha kutamenya gusoma no kwandika gute se umugabo yamutekereje inkuru yose yuko byamugendekeye igihe yirukanwaga mu kazi azira kutamenya gusoma no kwandika umugore akimara kubyumva byaramutunguye cyane ahita kubita amavi hasi atangira gusaba imbabazi wa mugabo kubera ko yari amaze kumenya ko uwo mugabo ari kuvugana uwo nguwo umuhaye isoko ari wa musore yirukanye iwe mu rugo amuziza kutamenya gusoma no kwandika aha rero harimo isomo rikomeye ry'ubuzima birashoboka ko iyaba azi gusoma no kwandika yari kuba akiri mu rugo rw'uyu mugore akora amasuku anashinzwe kumupangira ibitabo isomo ririmo rero ni uko ubuzima bwose wabubayemo wabuhindura kandi icyo ufata nk'inenge nk'intege nke gishobora kukubera inkingi wishingikirizaho ukagera mu bushorishori nk'uko uriya musore kutamenya gusoma no kwandika byatumye yirukanwa mu kazi yari abonye muri icyo gihe byari nk'ibyago kuri we ariko byihishemo umugisha utagereranywa kubera ko byabaye imbarutso yo gutumbagira agera mu bushorishori nibyo nababwiraga ngo isi ni ishuri umwarimu akaba ubuzima ahantu uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe no ku mwarimu w'ubuzima atanga ibizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma kuba rero utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntabwo bivuze ko icya mwarimu w'ubuzima uzagitsindwa kuko icya mwarimu w'ubuzima gitandukanye n'icya mwarimu usanzwe icya mwarimu usanzwe ni isuzuma ryo kuko ibyo yakwigishije ariko icya mwarimu w'ubuzima ni ikizamini gisaba ubwenge niyo mpamvu hari abantu baba bambere mu ishuri ariko yagera mu ishuri ry'isi bikamucanga ugasanga byaramunaniye kubera ko umwarimu ni ubuzima atandukanye na wa mwarimu wo mu ishuri ugasanga undi wabaga uwa nyuma ahubwo ageze mu ishuri ry'isi arabishoboye uko waba ubayeho kose rero wahindura ubuzima kandi icyo ufata nk'inenge icyo ufata nk'inzitizi icyo ufata nk'intege nke kikaba aricyo kiba umusingi wubakiraho ubuzima bw'ejo hazaza kuba utarize kuba ufite ubumuga kuba uri imfubyi kuba nta kazi kuba waravukiye mu muryango ukennye kuba uri nyakamwe
kumuryango wose ukomanze ho bakubwira oya kuba bene wanyu bose ari wowe bareba ibyo byo bifata nk'igitoro kigufasha gukoresha ubushobozi bwose bukurimo bigutumbagiza bikugeza mu bushobozi ari nk'uko uriya musore byagenze agava mu mugabo mukire bifate nk'impamvu ikomeye igusaba gukora double nimwibuka rya somo se rivuga ngo iyo umenye ko ufite imbogamizi yuzi ko umwimukira yuzi kuvuka mu banyantege nye yuzi ko ntacyo kwishingikirizaho ufite ikintu usabwa no gukora incure byiri kurenza abandi kugira ngo uzibe icyo niba abandi bakora amasaha 5 wowe ugakora amasaha 10 niba abandi basinzira amasaha 10 wowe ugasinzira amasaha 5 anduka yakoresha kugira ngo uzibe icyo bafite ibyo bishingikirijeho ariko wowe ntabyo bafite imiryango ariko wowe ntaye bafite bene wabo ariko wowe ntabo ntawo kugufasha hari ugomba kuba gukifasha rero ntago ugomba kubishinga na gato rwose niyo mpamvu iyo umaze kwimenya uburi muri kimwe cya kabiri cyo gutumbagira kubera ko ukora inshuro ebyiri kugira ngo uzibe icyo hanijye bigusaba gukora inshuro eshatu kugira ngo uzibe icyo cyangwa inshuro enye kugira ngo uzibe icyo ukaba kuba ntabwo bishinga rero iryo rero niryo somo rikomeye cyane twakwigira kuri kano gakuru k'uyu munsi.